Nyayaga nayabonye Uzabasha urabizi ko mfite kunsukisha. amafaranga, nta Reba, kintu ntagukorera. uzabasha Ariko si ikintu ndi kunsukisha. kwibaza nyine icyo Siko nkora. no gutanga heretushe utabishobora, ntasoni. Wogoshe se nusukisha wawe ko turi ku ishuri yabaga wogosha ordinaire? Njyewe nogosha. Wasaga sinagukunda gusa gutyo. Ordinaire nye, abo ngubo bakene nuko muteye. Urabizi. Ariko Mana yanjye, buriya mukaritasi umuhungu aracyariye koko? Ndebera izuba riranyishe, yanyicaje ahantu nta n'icyo kunywa. Mana yanjye, Mana, nta nubwo nabona aho nigurira icyo kunywa. Abahungu b'abakene, Mana yanjye, ni ukwica gahunda. Mana yanjye, Mana yanjye, naze naze, ariko ninjye nawe ndamukatira, nibwo bwa nyuma n'ubwa mbere. Ngo twariganye, ko twiganye se basi abasha kungurira n'akantu kanjyana muri kantine, ubwo yabishobora, ko nabonye asigariye ku mutwe gusa. Naza ariko arambona ukuntu yanindije nasoni. Ubu se mba nisohokaniye n'umusheri wanjye mfite mushyashya Karitasi. Esho. Hayi. Meze neza. Meze neza. Yihanganira, umusozi warunyishe neza neza. Umusozi wari ukwishe se? Wajya upanga ibintu hakiri kare. Ega hano dutuye ni kure. Nimba ari kure, nimba wahageze wari se kuza saa 11, wari kubyuka saa 10 ukaza. Ariko meze neza. Igihe ntabwo Basi meze neza, meze neza se n'iri zuba ryanyishe? Umbabarire chéri wanjye, ntakeye. Njye ntabwo ndi chéri wawe, reka reka. What? Njyewe uri kubona urwego ndiho, uko meze, uko nsa, nkwiye kuba umuchéri w'umuhungu umeze nkawe? Yo Honorine. Karame. Come. Ni njye Honorine, ni njyewe, ariko ubu urwego ndiho ntabwo ari urwawe. Nta no kumbaza amakuru, nta kintu utangiye kumbwira n'ibiki. Amakuru yawe, umeze neza ese? Wariye? Ntabwo ushonje? Ko umuntu udafite amatsiko yo kumubona, njyewe nabonye umuhamagaro umbwira ngo uranshaka, ushaka kumbona, nkagira ngo Icyo wenda ushaka kukubwira ni ukubwira ko nakiri ku rwego rumwe n'urwawe, tutagikundana. Njyewe ntaho nkihuriye nawe. Reka mbanze nkubaze, si uko ntabwo nkwanze pe. Oya, Honorine. Ntabwo nkwanze, reka Umeze mbanze neza? nkubwire. Ntabwo urwaye? Ntabwo ndwaye, meze neza. Banza unyumve. Ntabwo urwaye? Banza unyumve, uzabasha kunsukisha? Siga nk'inzoga. Sinywa inzoga, ntabwo nywa Urukundo. inzoga. Ninde waguhaye inzoga? Urukunda. Kanumba. Ase winanyihumurizaho utananukira. Ese kankubaze, ubundi abahungu b'abakene ntabwo mwakwiye kujya mugira urukundo, mujya gutesha abana b'abandi umutwe ngo muri kubakunda mudafite agaciro. Reba nk'iri zuba wanyicishije, uri kumva nta bushobozi ufite bwo gusohokana Uzi ibihe byiza umuntu. tugirira hano hantu? Ibihe? Ibihe byiza tugirira hano hantu. Hano nta Ibihe byiza byo muntu kwicwa wapfa n'izuba kutubona. se? Ibihe byiza byo kwicwa n'izuba? Oh my God, kuki namenyanye nawe? Hasigara abahungu bafite amafaranga, dore nsigaye mfite phone, nsigaye Ariko se ubu nacinga amezi bro. 6 ashize uvuye ku ishuri, uzi ubuzima bw'ahantu hanze? Urabuzi? Kandi narabonye Hano ubuzima bwiza hanze buri hari hano ubuzima hanze. bukomeye, urabizi, nta Bukomeye. kintu nakora. Wowe impamvu bugukomerera, umwanya wawe uwuta mu bintu by'inkundo. Wowe ushaka amafaranga, gukunda ubireke, uzongeye gukundana ariko ufite amafaranga. Icya mbere cyo ntiwabasha gushokana chéri wawe, sibyo? Kandi unishyire mu cyimbo cyanjye, ibaze ufite umuntu mukundana atanabasha kugusohokana, wakihurira no gusohokana, wakomeza guta umwanya se kuri wa wundi udafite Ndi gutekereza n'igihumbi? hari nsinziriye rwose. Ujya dore, reka nkunushe wumve, uri ni ku manywa, ntabwo uri kurota. Honorine. Karame. Urabizi rwose ndagukunda. Ndabikunze. Ibuka No ibihe kunyita byiza Honorine, ntabwo ukiri twanyuranyemo. kunyita chéri. Njye turi ku ishuri naremeraga nkakujyana muri kantine. Yo, ni ku Sibyo? ishuri nyine. Nimba uvuga iby'amafaranga, hari icyo nakoraga. Nyine. Naremeraga nayabonye Uzabasha urabizi ko mfite kunsukisha? amafaranga, nta Reba, kintu ntagukorera. uzabasha Ariko si ikintu ndi kunsukisha? kwibaza nyine icyo Siko nkora. no gutanga heretushe utabishobora, nasoni. Wogoshe se nusukisha wawe ko turi ku ishuri yabaga wogosha ordinaire? Njyewe nogosha. Wasaga sinagukunda gusa gutyo. Ordinaire nye, abahungu b'abakene nuko muteye. Urabizi Abahungu dukundana b'abakene nuko unconditional muteye. love. Oya, ibyo ni ibiki? Abahungu b'abakene nuko muteye, arakubwira ngo chéri, ngo ufite akanaturere, ngo mba mbona ngo ari byiza, ngo iyo uri naturelle, ngo nta maherena wambaye, ngo nta nzara usize, mba mbona ari byiza. Wowe wabasha no kwigondera y'inzara. Sha, ariko nanjye sintekereza, ndebera umupira wambaraga tukiga niwe wambaye iki? Dore ya pantaro, iyi si ya pantaro y'ishuri ra? Iyi si imwe y'ishuri twiganaga ku ishuri? Ubwo se wamvugisha iki koko? Never. Ariko se amasezerano twahanye ntayo uzi? Amasezerano ni Navuga ko ibiki? ngiye gusohoka nkaza hanze, dore ni imyaka 2 nsoje kwiga. Imyaka Nkaza 2? hanze. Wadaye narangiza. imyaka 2 yose nta n'amafaranga Nashaka urabona? amafaranga, abanza nyine wumva. Ehe. Sinzi impamvu utari kunyumva. Nkashaka amafaranga. Njyewe ndakumva Namara gute? kuyabona. Ndakumva gute? Namara kuyabona. Winanse None se asigaye. tudasohotse? Urabizi njye hano hantu imyaka tuhicaye urayizi. Uko twazaga muri vakansi twicaraga hano hantu. Tukagira ibihe byiza, ukambwira ukuntu Tuki ukunda, tandukanya, ukandirimbira, tandukanya, nkakuririmbira. tandukanya, umva Uyu se. munsi ndibaza ni Umva iki cyahindutse nkubwire, muri wowe? tandukanya, Ndi kumva ari ibintu wanyweye. tandukanya Honorine Okay, no. wo mu ishusho ku ishuri na Honorine wa hanze. Nahuye n'abantu barenze, bro. Mana, mbega abahungu bafite ifaranga! Ese amasezerano yampaye yose, Aragusohokana, tuzabana, mana. tuzabyara abana beza b'inzobe Abana batanu. beza nzababyarana n'abandi batari wowe. Cyakoze agenda uhinga amafaranga, mbe ndi kumwe n'abo ngabo, nuyemara kuyabona uzagaruke. Umwanya wanjye wose naguhaye ku ishuri aho uzi ukuntu ungana. Ku mwanya njye se nawe naguhaga wowe umaga None se kuki uri wenyine? kuwutesha agaciro? Kuki uri kubitesha agaciro ibyo bintu? Mana, Njye ndi kwezi ikintu wanyoye sindabyumva uri neza. kumvisha amagambo menshi kandi nta nyigufitiye. Ahubwo nta kintu wambwira ngo nigende kitari cyo kumbwira ngo amasezerano, ngo kubyara se ubundi ni ibiki bigezweho? Njyewe mbyara. Banza rero nyumva, sibyo? Basi nyumva. Mwumva iki? Sinzi ibintu. Ninde wakunteranyije hose? Ninde wakunteranyije? Njye nta kibazo Icyakunteranyije mfitanye. nawe n'ubukene bwawe, nta n'undi muntu. Honorine, mukunzi wanjye. Ntabwo ndi umukunzi wawe. Ese kuki icyo tutari kucyumva? Ariko se ndeba mu mezi 6 yonyine umaze uvuye ku ishuri, urabizi ubuzima bwa hano hanze ntabwo bworoshye. Maze imyaka 2 nshaka amafaranga, ntacyo nigeze nkwiba. Ibintu byose nkora, Iyo myaka byose 2 nkora, amafaranga mbikora umaze ku bwawe. ushaka ari he? Ari hehe ku buryo uza nza kukubwira ko ngushaka, nta nubwo wigeze umbwira ngo nzagusohokana aha? Basi umbwire tuzajya mu kabare gaciriritse bitari ibya minege muri ayo. Ariko se hano duhurira dutwaye Ari he? iki? Ahantu tuzi ko afite amateka Reba yacu. izuba rihari, amateka. Afite amateka yacu kuva Amateka ni kera. ibiki? Twazaga muri vakansi Umva tugahurira mbese. aha ngaha. Umva nyine nawe icyo ngukundira, urabizi kuva kera kera, ntabwo ari ubu, ni kera. Se kuki abakobwa mutajya mushima? Abakobwa se Ubu kandi bakunda numara gushima. kubona amafaranga uzumva ukeneye urukundo. Imara kubona Kuki abantu amafaranga. dufite urukundo mutakira urwo? Nakubwiye nuyabona. Yego, byose birashoboka ahantu hari urukundo. Umva se, nakubwiye ngo nubona amafaranga uzagaruke dusubire mu rukundo, nta kibazo. Ariko mu gihe ukennye nta mafaranga ufite, ntacyo upfana nayo. Sigaye unyibutsa ko ndi n'umukene. Uri umukene Uri pe. kunyibutsa ko ndi umukene. Vraiment Uri kumva uri kubinyibutsa. Ntiwansukisha, uri kumva, ntiwatuma nkoresha inzara, sinahindura Uzi ko iherena. nkora iminsi 30 nta munsi n'umwe nakora. Nyine Nta munsi n'umwe nakora. Just noneho ikibazo no kuvukira mu muryango ukennye nacyo ni ikibazo. Basi uza kuvukira no mu muryango ukize, utwo duce ubona wajya udusevinga ukaziteza imbere. Ariko kubera ko tubona uhahira iwanyu n'iki na Uhisemo kugenda. Ukajegereza. Uhisemo Reka kugenda. nigendere. Wowe ukunera umwaku utanamagira usagize umusheri wa ndekura, nta soni, ntuzongere no kumvugisha. Se kuki abakobwa Ntuzajya umbona. kuki abakobwa mutanyurwa n'ibyo tubago? Abakobwa bahungu mumuranye. Imyaka 2 maze yose nkora nigeze ndi umunebwe. Warakoze. Ndi umunebwe. Hari ahantu nakora ibiyede, hari ahantu nabona ibiraka simbikora. Koko ari ibiye? Ese wari wakora yewe nibura kugira ngo wumve imyaka 2 mbashije kuba None hano? se namuriye nawe uracyambara ipantaro yo ku ishuri, umupira wambaraga ku ishuri, imyaka 2 nyine. Imyaka 2 mbayemo hano mbasha kwishyura akageto mbamo, mbasha kwigaburira. Wowe ntabwo wayimara muri amezi 6 uzabona. Gusa abakobwa bari mu biki koko?